wavuze ibitega, wavuze nyabingi, wavuze amahembe, ni igiki kiri imbere gikomeye cyane ku buryo abarangi bahagurukira kukirwanya? nta na kimwe abarangi batarwanya, ikibi cyose bazirwanya, imigambi y'umwe satani. Ni ukuvuga tuze twifuriza amahoro y'Imana ndetse n'imigisha aho mwebwe muri hirya no hino ku isi. Ushobora kuba uri muri Amerika, ushobora kuba uri muri Canada, ushobora kuba uri Burayi, ushobora kuba uri muri Aziya cyangwa se Afrika by'umwihariko mu Rwanda, nakubwira ngo peace. Nanone kandi ushobora kuba mu ntara y'Amajyepfo, Amajyaruguru, Iburasirazuba, Iburengerazuba cyangwa se umujyi wa Kigali. Uyu munsi rero tubafitiye ikiganiro cyiza n'ijwi ry'Abarangi TV mugiye gukurikirana uyu munsi rero kuba ijwi ry'Abarangi TV twagiye ku Rurembo, ururembo ruba ku Kimironko. Nkuko musanzwe mubizi rero ntanga peace igihe ni Edward Mbaraka mbabwira yuko tugiye kwinjira mu Rurembo rwa Kimironko. Uyu munsi abarangi baravura. Inshuro nyinshi rero abarangi babumva ukuntu bitari. Inshuro nyinshi uzasanga abantu babaza ngo ese abarangi ni bantu ki? Bamwe bagiye babagereranya n'amadayimoni, abandi babagereranya n'ibindi bintu bibi. Nyamara kandi abarangi umurimo wabo ni ukuvura. Turaza kumenya rero abarangi ni bantu ki? Turaza kumenya abamarayika bavuga yuko ari bo bamwe mu biremwa Imana yaremye kandi bifite imbaraga zidasanzwe. Turi kumwe rero uyu munsi na Bwana Kajongi Jean Bosco, akaba ari umukuru w'abarangi mu Rwanda ndetse akaba yarashinze n'umuryango witwa Ubarwa. Nkuko rero bisanzwe tujya tubabwira yuko Amajyepfo, Amajyaruguru, Iburasirazuba, Iburengerazuba, umujyi wa Kigali mugomba kuduha like, mukaduha subscribe ndetse mugakora comment hamwe na share. Jiwe ni Edward Mbaraka, twageze mu Rurembo. Hari babwiza ukuri umurangi kurimo, kubera yuko ingufu z'umurangi ukurimo ndetse ibintu bye byose bashobora gukora, imiti irahari yo kugira ngo bakuvure mu bibazo bye byose waba ufite. Ni nayo mpamvu kano kanya iyi mbyino ari imbyino nziza cyane kubera yuko bizeye imbaraga z'umurangi ukurimo. Buri muntu wese rero akaba afite umurangi umurimo, nuko abatabizi kandi umurangi akaba ari ufite imbaraga z'ubuzima bwawe ushobora kwivuza. Turacyabaha akanya rero kugira ngo mukurikire ubuvuzi bw'abarangi. Kuri yabivuze yigeze kuvuga ko n'abantu barwaye imyuka ibateza inyatsi, ukabona umuntu amaze imyaka 30 ari umusore ari umukobwa akageza 40 atarashaka umugabo, cyangwa se umusore atari yashaka umugore, akaba asobanura neza ko ari impamvu zikomeye ziba zaturutse mu miryango, bya bindi by'akarande cyangwa se ibintu baguterereza, amarozi yoherwa cyangwa se aba warenze. Ibi byose rero abarangi nabo bakaba babivura mu rwego ruri hejuru cyane, kubera ko ngo babivura bigakira burundu. Ndibaza ko tuza no gushaka n'abantu bazakuduha ubuhamya kugira ngo tuze kubasha kumenya koko ese abarangi abo bavuye, abo babashije gushyira ku murongo, abatarabashaga kugenda, abatarabashaga kuvuga, abatarabashaga kureba ndetse bari barananiwe no kwa muganga b'abazungu. Niyo mpamvu aka kanya tuhari kugira ngo tuze kubayobora. Umudiho rero uracyakomeje, abakobwa baracyabyina, abasore baracyabyina, ni nako ubuvuzi buri mu kugenda bwigira imbere cyane burimbanije. Nanjye rero ndacyababereye Edward Mbaraka, mukomeze gukora sabone, mukomeze gukora subscribe ndetse na comment, share na like. Umuhango rero wari uduteranyirije ahangaha urasa naho wari uhumuje. Igikorwa cya mbere cyo kuvura abarwayi kimaze kurangira.
uyu rero ni umudiho w'ibyishimo barimo gucinya ubwo barimo kuvuga ngo hobe hobe abamarayika baraje. Ibi ni byiza cyane rero, ni umudiho uri mu kugaruramo abantu icyizere. Ni nayo mpamvu aka kanya twese turimo tunezerewe igikorwa cy'ubuvuzi bw'abarangi. Abantu bari hano imbere bambaye imyenda y'imyeru hejuru, abo ngabo nibo bari bamaze gukora igikorwa cy'ubuvuzi. Aba ngaba barimo bacinya umudiho bagira bati abamarayika bera ngabo baraje. Iyi rero ni cano yitwa ijwi ry'abarangi. Ijwi ry'abarangi bibagezaho ibi bikorwa by'ubuvuzi kandi bigaragarira amaso ko abantu barimo binezeza kubera abamarayika bera barimo baraza. Nkwibutse yuko rero wakora subscribe, ugakora share ndetse na comment na like. Subscribe ndagusaba yuko wayikora kugira ngo iyi channel igere kure hashoboka, ubuvuzi bw'abarangi buzajye bubageraho. Jyewe ni Edward Mbaraka. Reka rero twongere tubahe ikaze mwebwe mwese mwari mukurikiye ijwi ry'abarangi TV, kandi mbasaba yuko mwakomeza kurikurikira, nkwibutsa yuko wakora subscribe ndetse ugakora comment, like and share. Aka kanya rero muracyari kumwe na Edward Mbaraka, twakomeze kugenda tuganira abari hirya no hino ku isi, abari mu gihugu cy'u Rwanda, mu ntara y'Amajyepfo, Amajyaruguru, Iburasirazuba, Iburengerazuba, umujyi wa Kigali. Aha rero ni ku rurembo rw'abarangi, cyangwa se ururembo ruyoborwa n'umurangi mukuru uhagarariye abarangi bakuru Kajongi Jean Baptiste Jean Bosco. Mumbabarire, Kajongi Jean Bosco. Aka kanya rero tukaba tugiye kukamuha ngo adutekerereze nyirizina umuhango twari tumaze kuvamo. Hari umuhango wo kuvura mwabibonye, abantu bagiye bagerageza kubyina barishima nyuma yuko icyo gikorwa cyo kuvurwa cyari kirangiye. Ariko noneho ndagira ngo mubaze Kajongi Jean Bosco, ubundi nyirizina mbere yo kwinjira muri uriya muhango turangije wo kuvura abarangi ni iki? Ubundi umurangi ni iki, kugira ngo abakurikije ijwi ry'abarangi babashe kubyumva? Murakoze. Abarangi ni imbaraga z'Imana ziba mu bantu, zigakorera mu bantu, zikavura indwara zananiranye. Urakoze cyane. Aragira ati abarangi ni imbaraga z'Imana zivura kandi ziba mu bantu, zikorera mu bantu. Abantu benshi rero ntabwo bumva neza abarangi, bajya bavuga bati ubundi ngo abarangi ngo ni imyuka mibi. Noneho wowe utangiye gusobanura yuko abarangi ari imbaraga z'Imana, ubihuza gute n'ibyo by'abo bantu bavuga? Abantu umuntu yashatse ibyo ashaka, ariko ubishyize mu nyurabwenge ntabwo imyuka mibi ntakizikora. Ariko urebye abarangi baje gutabara ikiremwa muntu, baje kugira isi. Twe twarasezeranyijwe n'Imana ko izaba paradizo, umwana Satani akayihindanya. Rero izo mbaraga z'Imana nizo zaje kugamburuza za mbaraga mbi, za myuka mibi bavuga. Rero abayivuga n'abatabizi n'abatabisobanukiwe, ariko ubu twashyize ku mugaragaro. Ubu hari aho ushobora kubariza, hari aho ushobora kubirebera, bivuga ngo ukareba kuko nawe umuntu ufite ubwenge utekereza azi ikibi n'ikiza. Bakareba niba kuko ese abarangi ni babi, babaye ari babi ntabwo bakora icyiza. Rero nkanjye ubakorera kandi ubahagarariye hano mu Rwanda, ndemeza yuko ni abamarayika beza. Uwabigiraho impaka yazaza nkamugaragariza kandi nkamusobanurira, kuko ibi bikorwa birahari birigaragaza. Ariko se bwana Kajongi, umuhereza mukuru w'abarangi mu Rwanda, ubundi we wemera ko amadayimoni abaho? Cyane ndayemera rwose, kuko
twebwe dukunda guhura nabyo cyane kuko abamarayika niba abarangi niba bayivura aribo bamarayika b'Imana ni ukuvuga bya bindi bavura turabibona kandi twebwe dufite n'amahirwe yo kuvugana n'abo bamarayika. Gute se muvugana mute n'abo bamarayika? Baraza mujya kubareba ahantu bari, murabasura, barabasura, muvugana mute, murandikirana? Uburyo bwo kugira ngo wenda abakurikiye ijwi ry'Abarangi TV muze gushira amatsiko. Mbibutse ko wagiye Edward Mbaraka, ariko noneho turimo turasobanura abarangi, ese abadayimoni, kuko inshuro nyinshi usanga abantu bavuga ngo abarangi ni abadayimoni. Niyo bari mu gutokesha abantu basenga, barokore batandukanye, basenga batokesha imyuka y'abarangi. Noneho kandi akavuga kajongi yuko abarangi ari abamarayika beza b'Imana bavura, ko kandi ntabwo abamarayika baza gukora ikibi abo ngabo. None abadayimoni urabemera, uvuze kubemera, none abamarayika ngo muvugana mute? Ntabwo nemera abadayimoni, ahubwo ndahamya ko bariho, kuko abadayimoni ni ya Satani yakiriwe hano kuri nosi, yakoze ibibi mu ijuru. Erega mujye basoma Bibiliya, nubwo bamwe batayemera, ariko Bibiliya ni ijambo ry'Imana. Ibyo bivuga rero nibyo n'abamarayika baza bagashimangira. Bivuga ngo ntabwo ndi gushimangira ku badayimoni. Abadayimoni bariho, baciriwe hano kuri nosi babi, ariko ni ukuvuga Imana imaze kubona ko isi igushirikirana nk'uko yabyivugiye, yohereje n'imbaraga z'Imana zo kuza kurwanya ya Satani. Kuko twebwe nubwo twahawe ubutware hano kuri nosi, kuko Imana ikiturema yaravuze ngo utegeke byose, utegeke ibiri hano kuri nosi. Niho ni Imana rurema, iyo ni Imana yabivuze. Ni ukuvuga rero Satani noneho yagira tuvangira ikadutereza, kuko Satani muzi yuko yari ifite umwanya mu ijuru. Ni ukuvuga iby'Imana yakoze yakoraga nayo irabizi. Bivuga ngo yaje rero kugamburuza imigambi y'Imana, kuko Imana ijya kurema umuntu ntawe yigisha inama, nta n'uwo yabwiye uretse abamarayika bayo. Abamarayika b'Imana yarababwiye ati, bamaze kurema ibintu byose, aravuga ngo tureme umuntu kandi tumureme mu ishusho ryacu, dufite ishusho ry'Imana. Ariko rero Satani kuko yagize uburakari ndetse kanacibwa naho yari iri, rero nibo abadayimoni, nizo za nyabingi. Ni ukuvuga Satani ifite abamarayika bayo babi, aribo bakunda abantu kwitiranya, ariko kubitiranya ni ubudasobanukirwa, kuko Satani ikora ikibi, nta n'ikizi ikora. Ariko n'abarangi n'abamarayika bera bakora ibyiza, ndetse iyo ukora ikibi uretse yuko buriya Imana ntabwo ihana, kuko ihana nta nubwo umuntu yagira n'icyo, nta nubwo yanababarirwa, kuko duhora ducumura. Yego, birananditse muri Bibiliya ngo intungane bwira icumuro karindwi. Bivuga ngo rero twebwe imbabazi turazifite z'Imana, ariyo niyo mpamvu Imana yohereje imbaraga zayo, aribo bamarayika, aribo barangi, bari gukora ibitangaza. Rero reka mbabwire abakurikiye, ubu nk'abantu barimo bumva televiziyo bakavuga ngo barangi bakora ibitangaza, ahubwo barafata za telefone zabo bazikubite hasi. Kubita hasi barabamenye telefone zabo. Barafata computer cyangwa barangi, ntabwo wakubita ngo wambukura Yesu ko ari umwuka. Nese Imana wayibona, abamarayika se wababona. Ni ukuvuga n'ubujiji hano buri, ntabwo ushobora kubona marayika mubi ubwirwa nuko gukoresha ibibi, akujyana mu nzoga, mu busambanyi, mu bujura, mu bwicanyi. Donc ibyo barangi mwe ntabwo mubikora. Oya rwose. None se numvise munakoresha Bibiliya, kuko wagiye uvuga ibyanditswe byinshi muri Bibiliya bivuge ko na Bibiliya rero muyemera. Twebwe turabakristo, nsengera mu Gatolika, uzaza mu Baraka usengera mu Bisilamu, kuko
buriya idini idini ntawe rizakujyana. Idini ni ahantu ushobora guhurira kugira ngo wumve rya jambo ry'Imana, ariko ni ukuvuga inyigisho zo Bibiliya turazisoma, kandi turi abakristo, turasenga, twarabatijwe. Bivuga ngo rero ubu akarusho dufite twebwe ni uko tuzi n'imbaraga z'abarangi, za mbaraga ziyaje gutabara. Kandi ni ukuvuga n'ubundi Imana ikorera mu kiremwa yaremye, ntabwo izakora mu mabuye cyangwa ibiti. Yego, ibyo ndabyemera. Noneho mbibutse ko ari Ijwi ry'Abarangi TV, nagusaba ko wakora subscribe ndetse ugakora share, like na comment. Ariko noneho Kajongi, kugira ngo dusobanurire nyirizina tugarutse inyuma, yavuze ko ari uburyo ki abamarayika babaganiriza, bakabasura, bakavugana nabo. Araza no kugaruka kandi ku izina abarangi, kuki byiswe abarangi. Ibyo bintu bibiri bibwira abantu bakurikiye televiziyo. Reka tubanze izina abarangi. Ni ukuvuga izina abarangi ni Ikinyarwanda, kuko Bibiliya izina rifite riva ku nshinga, riva ku nshinga kuranga. Mu Kinyarwanda iyo ugiye cyangwa ushaka, cyangwa tuvuge wenda ugiye nko kubaka urugo, ugomba kugira umuranga kurangira umugeni uko ameze. Iyo ugiye ahantu utahazi, ugomba kugira umuntu ukurangira akakwereka hahandi. Ni ukuvuga rero umurangi, iryo jambo ryavuye ko abamarayika b'Imana baraza bakakubwira ibibazo biriho, uburwayi urwaye. Ni ukuvuga barakurangira, ufite ikibazo iki n'iki gituruka kuri ibi, reka ibi, reka ubusambanyi, reka ubupfu, reka kuraguza, reka guterekera. Ibyo byose kuko iyo uterekereye buriya uri nko kubagarira Satani imbaraga kugira ngo zikomeze zikore umurimo wazo. Ni ukuvuga rero iyo ushaka kugira ngo ubane, ugire ubuzima bwiza, ni ukuvuga ureka bya bindi byose umurangi akurangiye. Icyo noneho tugihagararireho tukivuge neza. None se ko numva n'abapastori nk'abariya bafite insengero zikomeye ku isi, cyane cyane na hano mu Rwanda, utera uruzara bw'ibanza nabo babuze ibyo ngibyo abarangi bavuga. Ndumva rero namwe mumeze nk'abapastori cyangwa abapadiri. Oya, batandukanye. Bariya nabavuga butumwa, bigisha iby'Imana, twebwe tukavuza iby'Imana. Urumva ahubwo twakabaye dufatanya, bo bakavuga tugatahiriza umugozi umwe. Nkazayoni n'urugero, Nkazayoni ni itorero rya Gitwaza, rigahita rifata abakristo bayo barwaye bafite indwara zananiranye bakabazana hano. Kandi n'ubundi ndetse no kubazana nabo barizana. Buriya uri umuntu ajya gusenga ariko afite amahoro, ariko urwaye ntabwo ajya gusenga. Wajya gusenga gute se? Wasenga uribwa. Ura wajya mu CHK mu bitaro hehe, ukavuga ngo umuntu urimo serumu ngo nasenge. Asenga iki kandi ababara? Ariko ni ukuvuga avuwe, akamenya ko avuwe n'imbaraga z'Imana. Nta mupasiteri yamubwira ngo wubahe Imana, ideka iki n'iki, akacyumva. Bivuga ngo rero buriya Satani ifite imbaraga, nta ndakorera. Buriya igihe ukuri kuzajya hagaragara, kandi nibyo dutangiye byo kugira ngo ukuri kujya hagaragara. Twebwe nta dini na rimwe duheza, kuko idini twebwe ni ivuriro. Bivuga ngo waza uri umwisilamu, waza uri umurokore, waza uri uwahehe, uva kuba n'umupagani. Umupagani turamwakira. None se umupagani turamwakira, mukamufasha iki se? Tukamufasha kugira ngo agire, kuko nta muntu uzajya mu ijuru atavutse ubwa kabiri. Aha, iki kintu ugejejeho kiramfashije cyane kugira ngo abakurikiye Ijwi ry'Abarangi TV bashobore kumva neza. Ubundi abarangi namwe mwumva ko muzajya mu ijuru cyane rwose. Ahubwo se tutarigiyemo, niba dushobora gukiza indwara zishobora gutwara umuntu
atarageza ku gihe Imana yamugeneye urumva tukaba tubuze za mpfuzi zitunguranye za yamarozi n'ibiki byose niki natwe turakorera Imana none se twabuzwa n'iki ko dufite inshingano zo kuvura abamadini bakagira inshingano zo ziyobokamana urumva ariko ni ukuvuga dukorera umugabo umwe wenda abamukorera nibo batandukanye kandi ngira ngo n'amadini wenda ntabyigiyemo cyane buriya n'amadini nayo uretse ubu ngubu ku buyobozi bwacu ubwiza bwagiye buhuza amadini izi ntambara zabaga mu madini imbere ubuyobozi bwacu butaraza ubwo n'imbere ya jenoside yakorewe abatutsi ni ukuvuga Umuyisilamu ntabwo yavugaga rumwe nta nubwo ashoboraga no kwicarana bakaganira ariko ubu ngubu niba bishobora bakicarana ni ukubera ubuyobozi bwacu nibwo bwaduhuje ariko ubundi buriya nta dini ryemera irindi kandi bose bakorera nde bakorera Imana okay noneho ati nta dini ryemera irindi kubera ko n'ubundi iyo ugiye gusengera nko kuri Restoration Church ukanyaruka ukajya kuri Zayoni baravuga bati warayobye kandi bose bari muri ano madini agezweho waba uri muri ADPR wajya mu Badivantiste kandi bose bavuga Yesu bakavuga bati wewe warayobye kandi bavuga Imana ubutatu butagatifu Imana data wa twese Imana umwana n'umwuka wera ibyo byose bakabigenderaho ariko wajya handi bakavuga ko wayobye kubera iki noneho abo ngabo wifuzaga ko basenyera umugozi umwe ahubwo basenya abarangi ngiye mbona kuba babasenya ni ukudasobanukirwa kandi yaba basenyaga kuko bavuga yuko ngo batokesha duturanye n'amadini hano amatorero nk'iki hano ndetse hari n'abapasiteri bigize kuza hano hari n'uwigize kumbwira ngo agiye gusenga ngo barangira bava hano bageze hano si ho wahibakiye wowe turebe icya mbere uri muri politi yawe uri mu itaka ryawe noneho amaze kuba uri mu itaka ryawe umupasitori araje ati ngiye gusenga uhave ugihize kandi ahubwo ushobora gusanga babandi bagenda bacumbika bagize gute bakodesha ikibazo numva nta hantu mushobora kuba mutani rero n'abapasitori abapadiri ndetse n'abashe icyo dutandukaniyeho nuko bo bari mu nzira y'ubwirizabutumwa twebwe tukaba mu nzira y'ubuvuzi uretse uko dukorera rumwe yego twese dukorera Imana kuko ivuriro ry'Imana imbaraga nk'uko nabisobanuye n'imbaraga z'Imana ziba mu bantu zigakorera mu bantu kandi zaje kugamburuza imigambi y'umwanzi Satani zaje gukura imandwa zaje gukura ibitega zaje gukura za Nyabingi ngira ngo mu mavuriro yose abaho twavuga ya Kinyarwanda nta hantu ushobora kubona aho bavuga ngo bakoranye ibindi ariko barangiye barayirukana bakayi ubundi se abantu bakurikiye ijwi ry'Abarangi TV uko muje kuri Nyabingi burya ngo uyu muntu akomye urusyo yibuke no gukoma ingashire Nyabingi ubundi niki niba ari mu bintu bavuze ibitega bavuze Nyabingi bavuze amahembe ni igiki kiri imbere gikomeye cyane ku buryo Abarangi bahagurukira kukirwanya nta na kimwe abaravugaga Nyabingi amahembe ibitega mu by'ukuri ibyo byose ni ibitero by'umwanzi Satani rero Satani nta gitero cyayo cyoroheje kuko uwo byafashe uwo babiterereje uwo Satani yagabyeho igitero ni ukuruhukira irusororo cyangwa n'ahandi hose hari amwirimbi uvuga ngo rero wamenye ivuriro ry'Abarangi ibyo rwose utandukana nabyo okay noneho bivuga ngo imbaraga z'Abarangi ziri hejuru y'izindi mbaraga zose
cyane rwose. Noneho twinjiye rero muri bya bindi twigeze kuvugaho kare mu nyuma tukaza kudeviya bakurikiye ijwi ry'abarangire. Kanongere mbibutse ko mwakora subscribe, mugakora comment, share, like ndetse buri kintu icyo ari cyo cyose mukazajya muhita mukibona. Iyo ni inkunga ikomeye muzaba muduteye. Aka kanya rero hari ikintu twigeze kuvuga kare, turavuga ngo ese abarangi, abamarayika, ukuntu muvugana n'abamarayika mbere yo gusobanura kuranga, twigeze kwivuga kare. Ubu noneho rero tujya kugana ku musozo, ni mudusobanurire ese ubundi mbere yo kugira ngo dusobanure abamarayika tubwire abamarayika muvugana nabo gute? Mu banyarwandakazi nta muntu n'umwe utagira marayika. Bivuga ngo ahubwo ni ukudasobanukirwa cyangwa ni ya mpano iba itaragaragara, cyangwa murabizi neza ko bitagiye mu ishuri ntabwo ushobora kumenya icyo ushobora gukora. Murabona imirimo iriho kuri iki gihe, ubwubatsi, ubwarimu, ubuganga. Ni ukuvuga iyo mpano yifite, ariko iyo ugiye mu ishuri akaba ari ubwo yigaragara neza. Bivuga ngo rero nta muntu n'umwe utagira marayika w'Imana. Imana yaturemye ituremana n'abamarayika, iduha abamarayika. Bivuga ngo rero igihe cyarageze tumenya marayika utwicayemo, tumenya n'uburyo tuvugana, nk'uko n'ubundi basuzuma bakanavura. Iyo ni impano Imana yaduhaye. Bivuga ngo harimo na benshi babifite ariko bakaba batabikoresha kubera ko batabizi. Bivuga ngo rero mu magambo makeya, abamarayika bacu nk'uko n'ubundi bariya abapasiteri bari abavugabutumwa, nabo ni marayika ubakoresha w'Imana. Bivuga ngo rero nta muntu n'umwe utagira marayika. Hera tujya kugana ku musozo w'ikiganiro bakurikiye ijwi ry'abarangi TV. Nabibutsa ko twari turi kumwe na Kajongi, akaba ari perezida w'abarangi mu Rwanda. Aka kanya ndagira ngo nkubaze, ese babyigira hehe? Abantu bavuga ubutumwa bariga, abandi bashobora gukora indi mirimo barabyiga. None namwe mushobora kwiga ibikorwa byanyu by'abarangi mukabyigisha n'abandi? Ntabwo twebwe tubyigisha, ahubwo iyo uje utugana ufite iyo mpano iragaragara. Bivuga ngo rero harimo abantu bakunda kubivuga ngo abagiye mu barangi ngo nabo ngo abarangi ngo barabafata ngo bakagira gute. Ntabwo umurangi gufata, ahubwo ni igeno Imana iba yaraguhaye. Rero uvuze mu bintu ngo abavuga ubutumwa barabwiga, ariko nuko amashuri yaje, ariko ubundi harimo n'abavuga ubutumwa batabyize kandi bakaba babuvuga kandi bakabikora neza. Bivuga ngo iyo ubyizeho ni akarusho, ariko ni ukuvuga impano Imana iba yarayiguhaye ikurema. Dufite impano nyinshi rero tudasobanukiwe. Nk'uko umuntu agira impano ariko agasanga rimwe na rimwe arakora ibintu bitajyanye n'impano Imana yamuhaye. Ni ngombwa rero iyo ugeze mu barangi urasobanukirwa, ukamenya icyo Imana yakugeneye, icyo ushobora gukora n'icyo udashobora gukora. Kuko hari benshi bashobora kujya nko mu bucuruzi kandi nta mpano y'ubucuruzi bafite. Yewe hari n'abantu mubona bashobora akiga amashuri, akiga ubwarimu, akiga ubuganga, ariko ukabona yagiye mu bindi. Bivuga ngo ya mpano bwa buganga yize ntabwo ari igeno rye. Yarabyize kuko Imana yamuhaye ubwenge, ariko ntabwo ari igeno rye, kuko niyo yabikoze ntabwo bimugendekera neza. Bivuga ngo rero dukeneye ubumenyi, dukeneye gusobanukirwa, dukeneye kugira ngo tumenye abarangi nabo bagaruka, kuko ni intumwa z'Imana, ni imbaraga z'Imana zidusobanurira, zaje kumpuwe n'imbabazi z'Imana, kuko Imana yabonaga tubishye turemerewe.
noneho rero abakurikije ijwi ry'abarangi nagira ngo mbibutse ko wanyaruka ukajya kuri channel yacu ugakora like ugakora comment ukoze n'igikorwa gikomeye cyane cyo kuduha subscribe cyangwa se ukavuga ngo mu gifaransa babivuga gute subscribe mu gifaransa bivuga bate s'abonner bakakora s'abonner ubwo rero niyo mpamvu tugana ku musozo nkuko twari twabivuze twakusaba kajongi kugira ngo agire ijambo no kuvuga yabona ni ibiganiro byacu ko bisobanura byinshi abantu bafitemo kudasobanukirwa ariko tubahaye kaze batwegere babitelefone telefone ziriho bazazibona bamenye impuhwe n'imbabazi Imana yaduhaye kugira ngo turwane n'umwanzi Satani kuko umwanzi Satani arakomeye niwe uteza intambara n'uteza ibyago n'uteza za gisida bivuga ngo nitumenya abarangi umuntu azajya yisazira usange afite inzi nk'iza Mubaraka nk'iza Kajongi nta kibazo dufite rwose cy'ubuzima tukazitaba Imana umunsi Imana nyine yatugeneye wageze ariko ubu bavandimwe hari benshi bashimutwa n'umwanzi Satani akabashimita kandi bitari ngombwa murakoze cyane ubutaha rero tuzababwira abarangi na shitani ese abo bantu barwananya bate ese Satani ashobora kurwanya umurangi ese umurangi ashobora kurwanya Satani ese kuki hari abantu bavuga yuko abarangi bakorana na Satani kuki hari abantu bavuga yuko bakorana n'imyuka mibi reka rero giye mbasezereho mbifuriza amahoro y'Imana ndetse n'imigisha mwebwe mwari mukurikiye ijwi ry'abarangi TV nongera kugusaba ko wadufasha ukadukora subscribe cyangwa se s'abonner warangiza ukajya muri comment ugashyiraho comment kuri iki kiganiro tumaze gukora ndetse na like kakantu kameze gutya wamara kugakora ugakanda na kamwe k'inzogera notification kugira ngo ikiganiro cyacu uzajya uhita ukibona ako kanya reka rero mbasezereho mugira amahoro y'Imana bye bye.